Menya ibintu bibi cyane ndetse n'ingaruka zikomeye zo kwiyuhagira mbere yo kuryama nijoro. Iyi ni Telemontagne Rwanda. Kora subscribe, comment ndetse na share, tujye tubana buri munsi. Uzabyumva henshi, ndetse natwe mu biganiro byacu byabanje hari aho twabivuze ko kwiyuhagira nijoro ari byiza. Gusa uyu munsi birasa naho nta makuru meza tubafitiye. Nk'ubu kwiyuhagira nijoro ukabikora ukoresheje amazi ashyushye bishobora gutuma bitakorohera gusinzira. Aya ni amakuru tuvana ku rubuga rwitwa Bright Side. Dushakishe muri Google, ndetse uri kumwe na Samuel Mugisha kuri mikorofone. Wenda ntabyo wari uzi, gusa iyo umubiri utangiye kwitegura gusinzira, ubushyuhe bwawo buragabanyuka bukajya hasi ho gatoya. Ubundi ubusanzwe turuhuka neza cyangwa se dusinzira neza iyo ubushyuhe bwacu bw'umubiri butari hejuru. Koga amazi ashyushye rero ubanza ari nayo mpamvu mu by'ukuri bibangamira cyangwa se abangamira imisinzirire yawe cyangwa se yacu iyo wayiyuhagiye cyangwa se iyo twayiyuhagiye. Bavuga ko mu gihe wabyiyemeje, wumva ufite akabeho, ukumva utakwikoza amazi akonje nyamara wifuza kuryama wiyuhagiye, bakugira inama yo gukaraba amazi adashyushye kandi ntakonje, ubwo namwe bita akazuyazi. Ibi kandi ukabikora mbere ho isaha imwe cyangwa se abiri kugira ngo uze gusinzira bikoroheye cyangwa se gusinzira neza bitakugoye. Koga amazi ashyushye ugahita winaga mu mashuka guhera uyu munsi bisa naho bitekera igitekerezo cyiza. Burya ngo byaba binatera umutima kuba utakora neza. Biramutse bikubaho bitari gake, ukumva umutima uba usa n'ukubita cyane iyo umaze gukaraba amazi ashyushye nijoro ugiye kuryama. Uyu munsi hari igisobanuro kuri iyi ngingo ku bahanga mu bumenyi bugezweho, ubwo ni ubumenyi bwa siyanse. Amazi ashyushye kwiyuhagira ahita atera kuzamuka cyangwa se ukuzamuka k'umuvuduko w'amaraso, ndetse bamwe mu nzobere z'ubuzima zitanga impuruza ko ibi ari ibintu biba bishobora kugutera ubushyuhe burenze ubukenewe bw'umubiri, ndetse bikaba byanabangamira umutima wawe muri rusange, uburyo ukoramo, ibyo bita heart stress. Gutera cyane k'umutima uyu munsi binahuzwa no kuba iyo byakubayeho bituma urara wihindagura cyane cyane, ureba hirya no hino mu ijoro, ibintu byanateza izindi ngaruka mbi z'ubuzima. Niba ufite ibiro byakunaniye cyangwa se bikubangamiye, nyamara ukaba umara kurya nijoro ukirukira muri dushe cyangwa se mu bwogero, ushatse wakwishyira mu bantu bigize nkana dusigaranye kuri iyi si. Ahari reka tuvuge ko ntabyo wari uzi. Ubundi birasa n'ubusirimu ndetse n'ubuzima bwiza. Reka tunavuge ko ari bwo kumara gufungura rimwe na rimwe ifunguro ryawe wavunikiye uva guhaha mu gitondo ry'amanywa yose, ubundi ukajya mu bwogero ukimeraho utuzi dushyushye, ari nako wirinda imbeho, birasa n'ibintu byiza n'ubusirimu rwose. Gusa niba wifuza gutakaza ibiro, usabwa kumva kuri iyi ngingo iba itandukanye. Kwirukira mu bwogero nyuma yo kurya ni ibintu bijijisha umubiri wawe mu gice cy'urwungano ngogozi, ubwo kirimo amara ndetse n'igifu. Mu busanzwe nyuma yo kurya, amaraso menshi ndetse ku muvuduko udasanzweho cyangwa se utameze nk'usanzwe mu mubiri yirukira mu gifu ndetse adasize no mu mara. Nyamara kwiyuhagira byo bihita bicanganya umubiri, hanyuma ukohereza amaraso mu bindi bice by'umubiri. Niyo mpamvu bavuga ko mu gihe wifuza kujya wiyuhagira nijoro, aba ari byiza ko wategereza nibura iminota 30 nyuma yo kurya, ukabona kwerekera mu bwogero. Nkomoza ku kintu cya nyuma, ngo burya kwiyuhagira nijoro si ikintu cyiza wagenera umusatsi wawe niba uwukunda. Ni ibintu bibi cyane ku musatsi. Ibi byumvikana neza ku bantu biyuhagira mbere yo kuryama bakinaga mu mashuka umusatsi utarumuka cyangwa se utarata n'amazi neza. Ibi ni ibintu bituma ibyo uraraho bisa n'ibinyunyusa ubuhehere, ndetse by'umwihariko busa n'ubushyushyemo, ibintu ubundi twavuga ko bituma udukoko twinshi tubona uburyo bwo gukuramo cyangwa se tubona aho gukura. Ubusanzwe bishobora kugutera ingaruka nk'indwara z'uruhu mu maso n'ibindi nk'ibyo, ndetse n'indwara zibasira mu gice cy'imisatsi. None rero wiyuhagira nijoro cyangwa se mu gitondo, ku manywa se, ntabwo mbizi aho ariho hose. Gusa icyo nzi cyo, iyo umanutse munsi y'iyi video ugakanda ahanditse subscribe, niho bibasha kujya bikorohera, tukajya tubana mu biganiro byacu byose tubagezaho. Reka tujye tubana rero, mubikore nonaha. Naho ubutaha, ni Samuel Mugisha.